ni urubuto ruryohera rukunda kuboneka mu duce tubamo ubushyuhe. Uru rubuto no mu Rwanda rurahari ariko rugenda rucika. Hambere wasangaga rwarimejeje nko mu ikawa, mu ishyamba cyangwa mu bihuru. Kuri ubu ni imanda ihenze bitewe n'ahantu ndetse n'ukuntu abantu bamaze kumenya akamaro karwo. Mu kiganiro cya none cy'ubuzima abakunzi ba Hot 250 TV, munyemerere ngaruke ku byiza by'uru rubuto ndetse n'ibyitonderwa mu kururya. Nitwa Isabelle Dusengimana, reka ngusabe gukora subscribe niba utarayikora. Uru rubuto rugira amazina atandukanye bitewe n'akarere ndetse n'ibihugu. Ariko abenshi baruzi ku izina rya Cap de Bœuf mu Gifaransa, hari n'abarwita Charamaria. Benshi barwita kandi umutima w'imfizi. Iri zina Charamaria rishobora kuba ryaraturutse ku izina ry'uru rubuto mu Gifaransa, kuko mu by'ukuri izina bwite ntabwo ari Cap de Bœuf, ahubwo ni Charimore. Mu Cyongereza rwitwa Custard Apple cyangwa se Charimoya. Uru rubuto nubwo rudakunze kuboneka ahantu hose, nyamara ni rumwe mu mbuto z'ingenzi, dore ko ruza mu mbuto zifasha umubiri wacu guhangana na kanseri. Uru rubuto rufatiye runini umubiri wacu, haba umutima, uruhu, amagufa n'ibindi. Ibi byose bigize uru rubuto ni byo biruha ubushobozi bwo kugira indwara ruturinda ndetse n'ibyo rutuvura. Charamaria cyangwa se umutima w'imfizi ushobora kuribwa yonyine aho uyitara igashya ukarya iminopfo yayo ibirimo imbere. Charamaria kandi ryoha muri Macedoine cyangwa se uruvange rw'imbuto, ushobora no kwivanga na yogurt cyangwa se porridge. Ushobora kandi kurya Charamaria uyikozemo ice cream, ni uburyo uyikonjesha ukayirisha ikiyiko. Ibice byose by'iki giti bikoreshwa mu buvuzi karemano. Kuva ku gicishwa, imizi, imbuto, amababi ndetse n'imbuto, byose bifitiye akamaro ubuzima bwa muntu. Ukurikije bimwe mu byavuye mu bushakashatsi, amababi ya Charamaria iki giti niyo afite akamaro kanini. Mu by'ukuri ashobora kwica uturemangingo twa kanseri, nta ngaruka mbi zibayeho nko guta ibiro, guta umusatsi n'ibindi. Umutima w'imfizi kandi wemejwe n'abashakashatsi mu gukiza kanseri y'ibere, iy'amara, kuvura intangangore, umwijima n'ibihaha. Ibishishwa bya Charamaria bivura indwara z'amenyo no kubabara ishinya. Kimwe no kurwara ifumbi y'amenyo, Charamaria yagufasha ukoresheje ibishishwa byayo, kwa kundi woza mu menyo ukava amaraso. Nyamara wamenya ko uru rubuto atari urwa bose. Abarwayi ba diyabete kimwe n'ababyibushye cyane, ntabwo ari byiza kurya uru rubuto, kuko twabonye ko uru rubuto rufasha mu kongera ibiro kandi rurimo isukari nyinshi. Ntabwo kandi ari rwiza ku mwana utaragera byibura ku mezi 7. Nyuma yaho ararwemerewe kandi ukibuka kumukuriramo imbuto kuko rwamukarata. Zirikana kandi ko waruhase neza. Imbuto z'imbere ntabwo ziribwa kuko ni nk'uburozi. Zikurwamo, zikabikwa cyangwa se zigaterwa cyangwa ukaba wazita. Uziriye zakugwa nabi mu nda. Uburozi bwitwa anonasine buba muri izo mbuto bushobora kugira ingaruka ku bwonko bwawe no mu mitsi, bikaba byatera indwara y'isusumira. Ni indwara iterwa n'iyangirika ry'uturemangingo tw'ubwonko bw'agace gashinzwe kugenzura imikorere y'ingingo, kandi ako gace niko gatuma umuntu uhagarara agakomera neza akanatambuka adasusumiye. Ni indwara yibasira abantu b'ibitsina byombi, ikaba ikunze kugaragara ku bantu hagati y'imyaka 50 na 65. Gusa iyi ndwara y'isusumira ishobora no gufata abakiri bato. Ntabwo ihita izahaza umuntu ako kanya, ahubwo igenda imwibasira uko imyaka igenda yicuma, nayo ikagenda ikura nk'uko bisobanurwa n'urubuga rwandika ku buzima sante.fr. Niba urwaye rero izi ndwara, byaba byiza wirinze kurya Charamaria. Ubushobozi Charamaria ifite mu kutuvura cyangwa se mu kudufasha, ifite ubushobozi bwo kurwanya uburozi no kurinda uruhu gusaza. Igira antioxidants zifasha umubiri gusohora ibyitwa free radicals,
zangiza ingingo zitandukanye z'umubiri zidasize umusatsi n'uruhu. Ibirinda umubiri cyangwa se antioxidants dusangamo bifasha uruhu kwiyuburura no kurushaho guhorana itoto. Muri Sharamariya dusangamo vitamine C. Nk'uko duhora tubivuga, vitamine C ni ingenzi mu gusukura umubiri, kuko ivanamo uburozi ikawurinda indwara ndetse ikongera ubudahangarwa ingufu. Dusangamo kandi vitamine A. Vitamine A ni nziza cyane ku ruhu, amaso n'umusatsi. Dusangamo potassium ikabifasha mu kurwanya gucika intege ukagira ingufu mu mikaya. Dusangamo kandi umunyugugu wa magnesium ifasha mu kuringaniza igipimo cy'amazi mu mubiri. Ni nziza ku barwaye gute, rubagimpande no kurirwa mu ngingo. Dusangamo umuringa. Uyu ufasha mu kurinda kwituma impatwe. Kimwe na fibre zifasha nazo mu kuvura impatwe no gutuma inzira y'igogora igenda neza. Sharamariya kandi ikoreshwa mu buvuzi gakondo bunyuranye. Igipondo cy'uru rubuto ruhase gishyirwa ku bibyimba cyangwa se ku bikomere bigakira. Ibishishwa kandi byumishijwe bigasekurwa neza, iyo bivanze n'amazi ukanywa, ni umuti mwiza w'imiswi n'amacinya. Urubuga rwandika ku buzima rwitwa Health Sante ruvuga ko uru rubuto rufasha mu gutuma igikororwa cyoroha ukabasha kugicira, bityo inkorora igakira vuba. Nk'uko kandi twagiye tubivuga, igishishwa cya Sharamariya gifasha mu kuvura amenyo, naho ibibabi bigafasha mu guhangana na kanseri. Ni byinshi cyane twavuga kuri Sharamariya, kuko kuba uru rubuto rukungahaye ku ntungamubiri by'umwihariko magnesium binafasha mu kuturinda indwara zinyuranye z'umutima no guturika tw'imitsi y'amaraso. Niba wifuza kandi imisatsi ikura neza, uru rubuto uzarwifashishe mu kururya. Ni urubuto rw'ingenzi ku bafite ikibazo cyo kutareba neza cyane, cyane cyane iyo bigeze ku mukoroba, kuko rukize kuri ya vitamine A. Kurya Sharamariya ni urubuto akenshi bigabanya ibyago byo kurwara rubagimpande n'izindi ndwara zose z'imitsi no kuribwa mu ngingo. Niba ufite ikibazo cyo kubura amaraso, warya urubuto kuko rukize ku butare. Sharamariya ni urubuto rw'ingenzi cyane ku bagore batwite, kuko rukize ku muringa, kandi kubura umuringa mu mubiri bikaba byongera ibyago byo gukuramo inda no kubyara umwana utagejeje igihe. Ni nziza cyane rero ku badamu batwite. Sharamariya ni urubuto rwiza kandi kubifuza kongera ibiro, kuko rwifitemo ibinure n'amasukari byose byongerera ingufu umubiri. Uru rubuto rushobora gusimbura amata. Icyo usabwa ni ukwenga umutobe warwo, kandi uzaza usa n'amata kandi ufatiriye. Gusa ntibivuze ko umutobe warwo wujuje 100% intungamubiri n'amata, umutobe wayo ni nk'ikivuguto. Uru rubuto kandi rurimo vitamine B6. Iyi vitamine ikaba ingenzi mu kuvura ikizungera kimeze nk'igicuri, kwiheba no kurwara ururimi rukaba rwazaho ibisebe rukanabyimba. Kuba kandi Sharamariya ikungahaye ku muringa binatuma ruba urubuto rwiza mu guhangana n'ibyago byo kwangirika amagufa. Kimwe n'izindi mbuto zo mu turere dushyuha, Sharamariya yuzuyemo vitamine C, intungamubiri zunganira ubudahangarwa mu kurwanya indwara zitandukanye. Kubura vitamine C bifitanye isano no kutagira ubudahangarwa no kongera ibyago byo kwandura. Bumvise ko Sharamariya ari urubuto rwiza cyane. Nifurije kugira ibihe byiza.